niwe uryohesha iyo mibonano kubera ko niwe uri mu gikorwa ofete niwe winjiza muri buri cyumba. Reba wanditse 8 kubera yuko cyangwa se wanditse 6. Twababwiye yuko amavangingo cyangwa se kunyara buri muntu wese arabifite, ahubwo ubigenza ute cyangwa kugira ngo ushake ya mavangingo. Wowe mugabo ubigenza ute? Urumva iyo ari kunyongera umugabo hari igihe nka position ya dog style, iyo wunamye cyangwa se reka tubanze tugaramye. Iyo ugaramye vibration nibyo ibintu tuba turi kubigisha ni ibintu mu mago ukipimira urumva urira ugasa nk'uri gutwara moto. Urabona moto iyo igeze mu mabuye cyangwa mu byobo irasimbagurika. Noneho iyo isimbagurika ari nako wandika 0 uzajya uba ishusho mu rugo cyangwa se ikirabo mu rugo. Noneho umugabo agenda arangiza imihango ye mu rugo hanze, noneho aze mu rugo ari ukukugurira ibyo kurya, ukugurira imyenda. ako naguciye mu ijambo. Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Rita TV show, abadukurikirana mwese haba mu Rwanda, muri Congo, Sudani, Kenya. Murabizi ko tubakunda cyane, turabatashya cyane rwose, ndetse no ku isi hose abumva ururimi rw'ikinyarwanda. Mutwumve neza ko tubakunda kandi tubagezaho inama nzima. Hano aho twicaye twese turi kumwe na Mama Bebe. Suhuza abakunzi ba Rita TV show. Ndabasuhuza cyane, mwiriho neza. Turabakunda nk'uko Rita bivuze. Turabasuhuza mwese ku isi hose. Imana ikomeze kubana namwe. Rero Mama Bebe n'abakunzi bacu mudukurikiye, turababaza. Ejo twababwiye ko tubafitiye agaseke. Agaseke kacu kaba gapfundikiye, nyine tugapfundura isa yigeze. Gapfundikiye karumye, kaba karimwe amatsiko. Urabona iyo umusore kera yajyaga yandikira umukobwa yoherezaga akabaruwa. Ako kabaruwa ntari igihe envelope zitabaga zihari, ariko akagafatisha imiyenzi ku buryo kaba gapfundikiye. N'ugatwaye ako kabaruwa ntabwo yapfa kugapfundura keretse nyirako, kuko iyo wagapfunduraga kahitaga gacika. Rero agaseke kacu kaba karimo nyine amabanga. Uyu munsi wa none abakunzi ba Rita TV show twashatse kubasangiza uburyo wanyongera umugabo. Ni gute ushobora kunyongera umugabo akaryoherwa, nawe kandi wowe unyonga ukaryoherwa. Icyo ni igikorwa cyane ushobora gukora, urugo rugakomera, rukabamo ibyishimo bidasanzwe. Koko ushobora kutubwirira abakunzi bacu ni gute wowe mugore udukurikirana ndetse cyangwa n'uteganya kurushinga akabyiga, ushobora kunyongera umugabo akaryoherwa? Icyo dusangiza abakunzi bacu, ubundi tuba dushaka kugira ngo urukundo rwogere ndetse umugabo n'umugore babashe kwiyumvanamo. Noneho iki gikorwa cyo kunyongera umugabo ni igikorwa cy'abantu babiri bashakanye kandi kiryohera buri umwe wese. Cyane cyane umugore iyo abikoze we abasha kwigeza ku byumba byose. Nshatse kuvuga ngo iki? Nshatse kuvuga ngo iyo umugabo umunyongeye ni wowe ubushira aho ushaka. Icyumba wumva unezererewemo nicyo umushiramo. Ariko ntaguciye mu ijambo ngo iyo unyongeye umugabo, unyongeye umugabo, uranyonga ukanadana, uranashimangire mu myanya y'igitsina cyawe. Ubundi iyo umugabo atangiye gutyo, ntago umugabo akunda kumunyongera cyangwa se umugore akunda kunyongera umugabo. Ntabwo ari igikorwa gikorwa ako kanya. Ni ukuvuga ngo umugabo arinjira, noneho yamara kwinjira agatangira akagucumita. Yamara kugucumita ubwo nawe ugatangira kumva uburyohe, nibwo na bwa bubobere buza. Noneho ugatangira iyo unyonze usa nk'uwandika
zeru ukanayisiba urabona zeru gutya warangiza ukayisiba iyo wanditse zeru ukayisiba ngo burya kuva mu bwonko bw'umugabo biba biryoshye cyane ngo aba ameze biba biryoshye kubera ko cyane cyane bose bararyoherwa cyane cyane nuko umugabo ahuye n'umugore uzi icyo gikorwa cyangwa se uzi gukora kunyongera umugabo araryoherwa cyane. Niyo mpamvu abagabo abenshi bakunda kujya guca inyuma abagore babo kuko abagore batabizi. Ntabwo bisaba sayizi cyangwa ngo uri munini cyangwa uri mutoya, gusa uriyoroshye. Noneho iyo unyonze ni ukuvuga ngo ushira imboro kuri ibyumba byose, ni icyumba uryohewemo nicyo winjiramo wowe mugore. ngo buriya umugore yinjiza imboro mu gitsina cye cyangwa mu gituba cye, niwe uyigenera, yinjiza mu byumba byose aho ashaka. Mu magambo make urumva ni nkaho umugore aba ari muri control, ariko ubundi ntabwo mwese muraryoherwa pe, kuko iyo umaze kunyongera umugabo biza mu bwonko, noneho umugabo agahita abishaka. Ubundi turashaka kumenya nyine Rita n'iryari aho tutaragera aho ngaho, iyo muri mu gikorwa cyo kunyonga ngo umugore niwe uryohesha iyo mibonano, kubera ko niwe uri mu gikorwa ufite niwe winjiza muri buri cyumba. Reba wanditse 8 kubera yuko cyangwa se wanditse 6, umva niwe umenya ahamuryoheye, kandi noneho iyo ashize ahamuryoheye wowe mugabo nawe uhita hakuryoheye. ubwo ni ukuvuga ngo aho yumva harimo uburyaryate niho akoza hakakoza. Abakunzi bacu uko babikora mu buhe buryo? Ni ukuvuga ngo nyine iyo umugabo amaze gucumita akinjizamo neza imboro ye, ni ukuvuga ngo iyo imaze kugeramo ntabwo umugore ahita anyonga ako kanya, arabanza agacumita umugabo akarongora intuza. Noneho iyo amaze gucumita iyo amaze gucumita mwese mumaze gututuka, ubwo wowe kugira ngo uburyohe ubushake buba bwaje n'ububobere buba bwaje, utangira kunyongera umugabo umurinda kugira ngo ataruha vuba cyangwa se ataba yarangiza vuba. Kubera ko kunyongera umugabo bifasha umugabo kutarangiza vuba. ngo ariko niyo umugore afite ububobere buke bituma akwirakwiza ububobere mu gitsina hose. Nibyo rwose. Murumva ko kunyongera umugabo ni systeme nziza cyane muri make, kandi ngo biba byiza iyo mubikoze muvugana. Aha niho handyohera igikorwa cy'urukundo uko byagenda kose. Iyo uri gukora imibonano mpuzabitsina n'uwo mwashakanye, bisaba kugira ngo utugambo, kuko ya magambo meza umubwira cyangwa se akubwira biza muri mindset y'umuntu cyangwa se bikaza mu bwonko, mwese mugahita mwumva mukeneye kujya muri icyo gikorwa. Ntabwo wakora raporo sexuelle utavugana n'uwo muri kumwe cyangwa se n'umupatana wawe. Murabe mwumva rero mwebwe bagore murongorwa mutavuga, bagore murongorwa mumeze nk'ibiti, ntabwo muryohereza abagabo. Niba ugaramye hari umugabo akarongora tiku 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 tiku, ntabwo ari cyo gikorwa cyakuzanye. Ni ukugira ngo mwese muryoherwe, ejo n'ejo bundi umugabo atazajya hanze akabona umugore umunyongera wandika zera agasiba. Yandika n'8 ariko kwandika zero ugasiba numva ari sawa. Ariko n'8 ni sawa, ariko na 6 ni sawa. 6 ugira guri ubundi ugasiba urabona 6 ukuntu bayandika. Hariya usibira akanuze gutya, uburi ubusibye neza. Ubwo rero umugabo aho ngaho aba aryohewe byageze mu bwonko, kandi n'umugore araryoherwa. Umugore araryoherwa, of course niwe control w'icyo gikorwa, kuko niwe unyonga nyine, ubundi arayigena. Umugore niwe umenya aho umugabo akora akumva haramuryoheye, wenda arahatinda cyangwa agahindura. Ni ukuvuga ngo rero mama bebe, kunyonga ubundi
nta kuntu umuntu dushobora abadamu kujya tunyonga iyo unyonze hari abanyara hari abatanyara biva ku yihe oya kunyongera umugabo kunyongera umugabo ni sisiteme nziza. Uko byagenda kose twababwiye yuko amavangingo cyangwa se kunyara buri muntu wese arabifite, ahubwo ubigenza ute cyangwa kugira ngo ushake ya mavangingo, wowe mugabo ubigenza ute? Urumva iyo ari kunyongera umugabo hari igihe nka pozisiyo ya dog style, iyo wunamye cyangwa se reka tubanze tugaramye, iyo ugaramye umugabo akakujya hejuru, ni ukuvuga ngo ni wowe uri muri control. sa nk'usangiza abakunzi ba Rita TV show, ubasangiza uburyo ki nk'umugore utazi kunyonga yanyonga ate, usa nk'uzamura ikibuno iyo muri mu gikorwa, hanyuma imboro ikaza igusanga igakora ku ndiba nicyo nshaka kuvuga. wowe wiyegereza imboro usa nk'uzamura ikibuno, warangiza ukandika 0 cyangwa se ukandika 6 cyangwa se ukandika 8, ni ukuvuga ngo uhera hejuru ujya hasi ugashimangira. Nk'uko gushimangira ariko ngo umugabo araryoherwa. Ni ukuvuga ngo rero yemwe mw'abagore mwe mutazi kunyonga, izi saha tuvuganira kuri Rita TV show, murabimenye yuko iyo ugiye kunyongera umugabo uba ngombwa yuko ntago ari we ugomba kukwegera gusa, kugira ngo wowe ubwawe wiyumvishe ko ugiye kunyonga, zamura ikibuno, wigagara nk'aho uri mekanike, zamura ikibuno use nk'ukinyongera hejuru. Ofete kuzamura ikibuno ibyo turi kubigisha ni ukugira ngo imboro isange umugore, noneho igere ku ndiba y'umugore. Ni ukuvuga ngo niho bose bararyoherwa pe. Kandi nawe mugore ufite umugabo ufite ikibazo cyo kurangiza vuba, iyo niyo tekinike ya mbere ushobora gukoresha ugatangira ukamunyongera kurangiza vuba bikanga. Nibyo. Icyo gikorwa mukagikora mukaryoherwa, we urukundo rugasakara. Ubundi iyo umugabo atangiye kunyeganyeza ikibuno ahita aryoherwa. Wowe iyo utangiye kunyeganyeza ikibuno uri umugore, umugabo ahita aryoherwa, bita bijya mu bwonko, ugahita usanga neza igikorwa kiratangiye. Ni ukuvuga ngo umugabo iyo yumvishe umugore atangiye kuvibura azamura ikibuno, ahita avuga ati karabaye aranyongeye. Rero iyo nawe muri systeme mu bwonko bwe ahita avuga ati biraje. Hari n'indi systeme, hari n'indi position ya dog style, nayo birashoboka, ni uguhena umugabo akaguturika inyuma, ariko ho ntabwo ubona uko uyinyongera. Ni ukuvuga ngo ahubwo umugabo akubita hirya ku cyumba cyo hirya, agakubita hino, ubundi rugongo niyo ivubura amazi, uyukozeho amazi ariko uranyara, we uranyara rikahava, iyo ameneka nka robine. Ubundi bitugera kuri point G, nimba uzi point G utabizi wandike hasi turaza kugusobanurira kuri comment. Yenge bagore mukanguke. Ubundi nta n'umugabo cyangwa se umugore yakubwira ngo yaryoheye utamugeze kuri point G ku ndiba. Ubundi iyo ugeze kuri point G ni ukuvuga ngo umugore ahita yumva nyine kwa kundi ni nko kuvibura. Iyo ngiyo point G ngo iyo uyigezeho rugongo ihita ivibura amazi, ahubwo irasama, hari irasama amazi akameneka nka robine yagize. Yemwe bakobwa mushaka kurushinga mukuzemo iyi Rita TV show, mujye muyikurikira umenye icyo ugiye gusangayo, umenye ujyane ubuhanga. Umugabo wawe ejo n'ejo bundi atazaguca inyuma avuga ati umugore wanjye nazanye se ndakigaramika ni nk'inka, ukagarama nk'igiti, warangiza ukareba na telefone ukajya ushobora gukorera umugabo. Ubwo ni gute uwo mugabo ataguca inyuma? Na geste nimwe ushobora gukorera umugabo ngo abe yumva yaryoherwa mu bwonko bwe, ni kwizunguza gusa, mwizunguza. Ariko hari indi posteri umugabo ajya hejuru y'umugore. Iyo posteri nayo ni nziza kubera ko umugore amujya hejuru, umugore amujya hejuru ukayicarira. Ako ntabwo wiyicarira ngo uyimareyo, uripimira, ugenda wipimira,
wipimira aho ushoboye yemwe mw'abadamu iyo ugiye kumanuka ngo ntabwo wipimiye ushobora gusangana n'uza bayikuyemo ahubwo nyine uricara noneho ukumvaho aho uburyohe bwawe nawe mugabo hari buryoherwe niho usitopingira aho iyo uyipimiye rero biba bigera ku ndiba neza ukipimira ariko kwipimira ni ukuvuga ngo wowe wumva aho ugarukiriza niho uba wumva uburyohe bwawe bugeze nyine uricara ukamwicara hejuru wowe ukicara hejuru y'umugabo ntabwo wimarayo ariko ntabwo wimaraho kuko urumva uba uri no kumunyongera noneho umugabo asa nk'uzamura ikibuno nawe akaza gusanganira nawe ukajya witerura ni ya viburasiyo ugenda uvibura gutya ubwo wamara kuvibura umugore nawe agasa nk'utera umupira muri kudukurikirana ngo turi hafi hano turabakangurira yuko mwazajya mwipimira mukipimira viburasiyo nibyo ibintu tuba turi kubigisha ni ibintu mu mago ukipimira urumva urira ugasa nk'uri gutwara moto urabona moto iyo igeze mu mabuye cyangwa mu byobo igenda isimbagurika irasimbagurika noneho iyo isimbagurika ari nako wandika zero wakwandika zero umugabo nawe akisiba kugira ngo nawe avibure agasimbuka noneho bikaba simaku zeru urasimbuka ukayandika warangiza ukayisiba warangiza ukandika 8 ko ibyo bintu aba ari uburyohe ni uburyohe rita ni uburyohe ubundi tuba twubaka amago ubundi abagabo benshi cyangwa se abagore benshi hari igihe utinya ukitinya ukavuga ati nimbwira umugabo wanjye ati ndeka nkunyongere cyangwa nimbikora aravuga ko ndi indaya cyangwa se aravuga ko nabikuye he nagiye gusoma ibintu uyu ni muri .com ni umurebe wa .com ugomba gukorera umugabo wawe icyo agusabye nawe mugore ugakorera umugabo wawe icyo agusabye ni ukuvuga ngo nutaryohera umugabo azajya ahandi kandi nawe nutaryohera umugore azajya ahandi rero ibintu byose ni magirirane turabifuriza kugira ngo ingo zanyu zikomere cyane cyane rega urugo rukomera mu cyumba ako reka nkubaza kandi kabazo kamwe dusangiza n'abakunzi bacu ba Rita TV show ese mama bebe turi hano turimo turabigisha wowe ni nk'iye style wumva yakuryohera muri yo kunyonga comment hasi nakinyuma kararyoha ariko buriya iyo ari ukunyonga kinyuma ntabwo karyoha cyane wewe ushaka kwandika zeru warandika n'8 warangiza ukayisiba ariko 8 urawukunda cyane ndawukunda ariko we nabonye ukunda 6 gatandatu urayikunda kandi ariko ni nziza gatandatu gutya nayo urasiba iyo usibye aba ari sawa uko ubushimangira urukundo ariko buriya na 6 urabona iyo wanditse 6 uhera hejuru ukagira utya wagira gutya ahangaha usibiye 6 niho usibira n'ubundi nicyo kimwe n'8 ugira utya none se koko ubu ni nk'ihe nama ushobora kugira abakobwa bagana kurushinga cyangwa abamama byayobeye ingo zabo ni nk'ihe nama ushobora kubagira kugira ngo bafate umwanzuro wo kuryohesha urugo kugira ngo urwo rugo rukomere ubundi ingo nyinshi ingo zabo zigenda zibona za divorce cyangwa se abagabo bakabaca inyuma ubundi mugabo iyo yaciye inyuma umugore urugo ruba rutangiye kurindimuka rero icyo nabanza gukangurira abana bato abasore n'inkumi bagiye kuzarushinga bisaba kuzajya bashaka ababyeyi bakuru bakabigisha uko bigenda ko nimba uvuye iwanyu uri umukobwa utazi aho bijya n'aho biva ntabwo umugabo ari uzakwigisha ahubwo umugabo azakomeza ajya kureba babandi babimukorera neza wowe ugume mu gitanda gusa ugarame usome WhatsApp ujye kuri TikTok ntuzi ngo urugo bagubaka bate ntabwo uba waraje kuryama mu buriri bw'umugabo uba waraje kumunezeza mu buriri kandi cyane cyane yuko nta bagabo benshi numva barongora bataragiye hanze
ntabwo bishoboka. nawe Rero pe. turakangurira kugira ngo abasore n'inkumi mujye mwifashisha abamama bakuru n'abapapa bakuru bakabagira inama y'uko bigenda mu buriri. mujye munareba Rita TV show nayo twabagira inama, tubigisha tubagira inama, mwatwandikira y'uko nomero ziri aho hejuru, mukandika no kuri comment, tugomba gusoma comment, tuharangiza tukabasubiza tukabagira inama, ubwo tukaba twanavugana tukakugira n'inama. Rero n'umumama hamwe n'umupapa, mwebwe mutazi ibyo bya emirembe.com, iyo ikintu kigezweho kiba kigezweho, urumva kuba twaratinyutse tukavuga tuti tugomba kuza tukigisha umuntu uko banyongera umugabo, ntabwo bivuga ngo ni ubushegu, ariko mu by'ukuri hari ingo nyinshi zisenyuka kubera icyo kintu cyabuze mu rugo. Kandi noneho umugabo ntatinyuke kuba yakibwira umugore, ariko akajya kugishaka hanze. Rero wowe umugore iyo utabashije gucana ku maso ngo urebe imbere yawe uvuga ati urugo rwanjye rurarindimutse, uzajya uba ishusho mu rugo cyangwa se ikirabo mu rugo, noneho umugabo agenda arangiza imihango ye mu rugo hanze, noneho aze mu rugo ari ukukugurira ibyo kurya, kukugurira imyenda. ariko ntaguciye mu ijambo, numva watubwira ni gute urugo ni ikintu gikomeye cyane, kuko mujya kurushinga hari decision mwafashe muri mwebwe babiri. Ni ukuvuga ngo rero iyo icyo gikorwa nicyo muba mugamije kugira ngo mubyare mwororoke, mube nka ba mama wanyu cyangwa ba sogokuru na banyagokuruza. Ni ukuvuga ngo icyo gikorwa ni igikorwa cyo kwitonderwa cyane, kandi urugo ni ikiganiro hagati y'umugore n'umugabo. Ahatagenda neza mukabiganiraho muri babiri, kuko nta wa gatatu wazamo, yaza ari uwo kubasenya. Ubundi wa gatatu abimana, wa gatatu abimana, yes. Ni ukuvuga ngo urugo ruba ari ubw'abana n'umugabo. None nta bagabo benshi uzi cyangwa inkuru uzi y'umugabo cyangwa y'umugore bashobora gukora iyo mibonano mpuzabitsina nta kunegosiya bakoze. Aho ngaho ni nko gufata ku ngufu. Iyo ugiye gufata ku ngufu cyangwa bakavuga ngo runaka yafashe umwana w'abandi ku ngufu cyangwa yafashe umukobwa ku ngufu, ni imibonano muba mukoze nta ravi irimo, nta kuvugana. Ni ukuvuga ngo ngwino ukora ugenda cyangwa undongore nka ya nkuru nigeze kubabwira kuri Mama Bebe TV. Umugabo akaviriya akaza avuga ngo ngwino migitu. Hari nta guciye mu ijambo ragande gakuru twari twageneye Rita TV show, uko umugore yajyaga abwira umugabo akamubwira ati umugabo mwiza, urabona abaturanyi bafite akabati rwose, wazambabariye akafite akabati keza kandi twe ntako dufite, wazambabariye ukangurira akabati wowe ukabyara we. Umugabo akamwihorera nyine agataha nijoro nk'uko bisanzwe, iki n'iki. Noneho umugore yari aryamye ari mu nzu nijoro cyane nko mu ma saa 9, yumva abantu bariho baravuga hanze, terura ha, yemwe nimuterure, nimuzamuka ama esikariye, nimukinguze. Noneho umugore abyuka yiruka ngo akabati barakazanye, ngo akabati barakazanye, ngo nuko ajya gukingura, agiye kubona aje barandasa umugabo yasinze. Urumva nta kabati nyine bari bazanye, barandasa umugabo yasinze, yagagaye, yagize ibiki. Ni ukuvuga ngo rero iyo nkuru ishatse kutwigisha yuko ari umugabo ari umugore dushobora kwitinyuka. Yewe mugore, ntukazajye wumva ko ushingiye ku mugabo gusa, cyangwa kumva yuko nyine wowe udashobora kwitinyuka ngo ukore. Ubundi ingo zirasenyuka cyane kubera icyo gikorwa. Iyo umugore atitinyutse ngo abwire umugabo, ngo amubwire ati iki kintu ntabwo kiba. Namwe bagabo mujye mutwumva, umugore iyo hari ikintu kitamunejeje mu rugo, agira umunabi no kuba wamubwira ingingo zo mu buriri, ntago ni nko kuvuga ngo ngwino uko rugende. Urumva haba hatangiye systeme zitari nziza, kubera ko aho niho havamo na divorce. Ikindi mugomba kwiga, ibintu byose ni ukwiga, iyo utize ntumenya.
ni ukuvuga ngo impamvu twe twagira ngo tububakire natwe twiyubakire, ntabwo twebwe twayijya kurisha ihera he ku rugo. ni ukuvuga ngo wowe mugabo utwumva nawe mugore utwumva, ntabwo uvuga ngo umwana iyo avutse avuka azi uko mu buriri bigenda, bisaba amasomo bigasaba no kubyiga, kandi iyo wize uramenya. niyo mpamvu ingo zidatandukana cyangwa se zidasenyuka kubera ko uba wubakiye ku rutare. hari n'umukunzi wacu watwandikiye kuri Rita TV show atubwira uburyo afite ikibazo, yatwandikiye ku ruhande atubwira ngo none se ko ngewe numva umugabo wanjye bidakunda neza, ngo afite nk'imboro idasiramuye. none bakunzi ba Rita TV show twamugira inama y'uko abanza akareka iyo mibonano mpuzabitsina akabanza akajya gusiramusha umugabo. N'abantu bakuru barabasiramuye, ingo niyiryoha. urumva ko umugore itamugera kuki ku mutima. natinyuke rero cyangwa se arebe umujyanama w'ubuzima, agenda musange amwigishe, cyangwa se arebe inshuti ye magara asanga uwo mugabo amwigishe, agende kwa muganga kuko ku bigo nderabuzima hose barasiramura. noneho uwo musiramure azasazane nawe neza, bari mu gikorwa cy'urukundo kibaryoheye. ngira ngo urabyumva mukunzi wacu, turagukunda cyane rwose. fata umugabo mushuti w'umugabo wawe, amwigisha, amwegere, narangiza mujyane kwa muganga habonetse hose, hari aho basiramura, bamugukemurira ako kabazo, ahantu hazakurongore uryoherwe, bigufashe kuramba mu rugo rwawe. hari n'abandi bakunzi bacu batwandikiye ngo urugo rwabo ntabwo rumeze neza kubera ko umugore ngo ntanyara, nta mavangingo afite. ariko turagira ngo tukubwire amavangingo wowe mugabo niwe ugomba kuyashaka, nta mugore n'umwe utabasha kugira amavangingo, keretse nimba ibyo inama twabagiriye, ibyo kurya agomba kurya mbere y'uko igikorwa kigomba kuba ataba yabikoze, ubwo nawe wenda azatwandikira hasi abitusobanurire. ariko wowe mugabo ni wowe ugomba gushaka ayo mavangingo. banza ubwire umugore wawe neza mu gihe igikorwa kigiye gutangira, banza umutegure neza akiyumvemo, apana bya bindi byo kuvuga ngo uragiye umwurira ngo nawe urashaka amazi. rero hari amazi ntabwo yaboneka rwose. ubundi umugore iyo amaze kwirekura, umubiri ukirekura, akwiyumvisemo, arirekura, biraza ya mazi rwose ahita aza akamera nk'isoko idakama. ariko ntabwo wowe mugabo waza wurira umugore, ntabwo bishoboka kugira ngo ya mazi aze. kandi ikindi ni ikiganiro, uraganiriza umugore wawe ukamubwira harakuryohera. wowe mukunzi wacu watwandikiye, mwanabirangiza mukavuga muti byagenze biti, igikorwa cyagenze. umugore akakubwira ngewe naryohewe, wowe se ugahita akakubwira ati wenda gesi cyane, kubera ko sindangije neza, kugira ngo mubashe gukora akandi gaturu, mugakore neza. noneho ngo abagore benshi ntabwo bakunda agaturu ka kabiri. byaba bishatse icyo kiganiro turakibahishiye kubera ko abagore bahora ahari bumva ko ni nko kunanirwa imirimo babiriwemo. ubwo iyo umubwiye ati byuka twongere, rero biba ari ikibazo, biba nka bifu. kandi burya ngo agaturu ka kabiri kararyoha. ahubwo kuha umugabo agaturu saa 10 n'igice cyangwa n'imwe, agaturu kararyoha. twumva gutugerera umugabo, ugerera umugabo waje uje kurongorwa ntabwo bisobanuye yego ni ugushyingiranwa kw'abantu babiri. ariko muri make kurongorwa ni ukurongorwa nyine, ni kiriya gikorwa nicyo bita kurongorwa. noneho rero iyo uvuye iwanyu, ibiryo warabiryaga, ibijumba warabiryaga n'ibishyimbo, ubuje mu w'abandi, aho atari musaza wawe mujye kuryamana ku buriri. kubera iki wima umugabo ukamubwira ngo tuzabikorera ejo, cyangwa se reka dukore rimwe? ntabwo ari byo. ni kubera iki mwima yarakuzanye agukuye iwanyu, aguhahira, kwambika, agukorera ibiki byose, wima umugabo gute? jya umuha igituba, nawe aguha imboro ye, kuko umwe aba ari nibyo biryo, wowe uba uri uwundi nawe ari uwundi. umugabo ibiryo bye ni umugore, umugore ibiryo bye ni umugabo. ni ukuvuga ngo rero bakunzi ba Rita TV show, tubakangurira guha abagabo banyu neza, ndetse n'abagabo mugaha abagore banyu neza, mu bwumvikane,
mukundanye muba muri family nziza. uwumva yifuza ko twamugira inama nyine kuri icyo gikorwa Comment. cyo kunyongera umugabo cyangwa se kugira ngo agishimangire neza abashe kugishyira muri practicals, yandike hasi kuri comment cyangwa ahamagare kuri izo nimero ziri kuri screen ya telefone yanyu, murahita muhabwa service zose. Murakoze cyane, turi kugana ku musozo. Rita, wabwira iki abadukurikiye uyu munsi? Abakunzi bacu tubafitiye akandi gaseke kuko tubakunda. Ibi tubibagezaho kugira ngo twige twebwe tutazi. Urabona natwe imyaka tumaze mu rushako hari ibyo tutaramenya ndetse hari n'ibyo twamenye byinshi. Ni ukuvuga ngo rero nawe ukenere kumenya ndetse n'imbere uhamenye kugira ngo wowe uzahagere warahamenye. Njye numva ariko bimeze. Nuko rwose niko bimeze. Abadukurikiye uyu munsi wa none, iryo somo niryo tubigishije ry'uyu munsi. Ejo tuzongera duhure tubagezaho irindi somo. Ni agaseke kaba gapfundikiye. Ko ni agaseke nturivuge. Ntabwo narivuga rwose. Urakoze cyane. Gusa icyo tubigishije ni ukumenya uko ugomba gufata umugabo wawe mu rugo. Nawe mugore, nawe mugabo ukamenya uko ugomba gufata umugore wawe mu rugo. Ntabwo uzabwira umugore ngo ngwino hano ku buriri ryama, ngaho nyongera garama nyongera. Ntibibaho. Bisaba keya ni ikiganiro gihagije gituma gikurura umugore. Icyo kiganiro ntabwo ari ikiganiro cyo kuvuga gusa nk'uko turi kuvuga. Ni utugambo twiza tw'urukundo. Rega ndagukunda, rega buriya iyo unkoreye gutya birangirira. Ngwino unyegere sheri, uyu munsi ko ndeba utasa neza, tareba utuntu nk'utwo uha keya umugore wawe. Rero bigatuma umugore kuva mu bwonko biza neza. Niyo haba hari ikintu cyamubabaje uwo munsi, icyo kintu, utwo tugambo umubwiye tumwibagiza cya kintu cyamubabaje, bigatuma umugore yirekura cyangwa se akora icyo gikorwa neza. Ahita aguha neza ugahita umugurira n'igikoka. Ahita gukorera amasitayiro yandi yo mu rwego rwo hejuru. Dog style. Turabashimiye cyane mwebwe abakunzi ba Rita TV show. Ibiganiro byacu ni akagaruka. Turabakunda. Ciao ciao. Agaseke karapfundikiye.